Nyambo wiriwe Wiriwe neza Umeze ute Neza turashimye Imana Sinema ihagaze ite muri iyi minsi Sinema ihagaze neza cyane Abanyarwanda barakuzi mu bijyanye na sinema nyarwanda ukina mu mafilime atandukanye ariko bakeneye kumenya Nyambo ubundi ninde Nyambo n'umukobwa ndacyari umukobwa amazina yanjye ni Nyambo Emetreska mu rugo ni burasirazuba andi umukobwa ukina sinema nyarwanda kandi nanayikunda nibyo ukora gusa ego nabyo wize oya ntabwo aribyo nize gusa nasanze ariyo mpano yanjye kandi ibintu bya sinema wabyinjiyemo gute rero nari mfite umushuti wanjye Asia Umutoni ni umukinnyi wa filime urabizi so rero akajya ambwira nyamara mba mbona ibintu wabishobora kuko twaga turi kumwe ari kwandika script tukamufasha tukazandika baba bari kuri tele bakina nkabona nabona nkabona nyine hari ukuntu bari kubikina ntabikunze nabaha nk'igitekerezo nkabona barabikunze arambwira ati ibintu nyamara Nyambo wabishobora ako ngiye nkabona natinyega kujya imbere nyine ya kamera numvaga ari ibintu biteye ubwoba guca ahantu ukumva umuntu arakuzi iki ugiye kuba mu buzima buri complike nkumva nyine ntabibasha ko njye nkunda nyine kwisanzura niba nshatse kurya ikijumba nyirye niba nshatse kurya ikigori nyirye ariko iyo byagenze gutyo nyine urumva ntago byashoboka niyo baba umustari biragoye ko waca ahantu ku muhanda ngo ugure ikigori cyangwa ugure igisheke cyangwa ugure ikijumba biragoye cyane so ariko akomeza nyine nyumvisha uburyo cyari ibintu byanjye ndavuga ko okay, let me try 2022 ubu bisobanuye ko sinema imaze mu mwaka umwe se yego nagiyemo 2021 mu kwa karindwi covid iri kurangira natangiye gukora cyane none nanabyemeye ko ari ibintu byanjye ngomba gukora 2022 iri gutangira noneho bakuzi cyane muri mu muturanyi filime mu muturanyi ni nayo wahise utangiriramo cyangwa hari izindi watangiye oya natangiriye kwa Asia natangiye muri filime ya Asia yitwa Bolingo uruhererekane mava njye kwa Kiramani muva njya muri Zacu TV kwazengurutse cyane nyine oya uri kumva iyo uri gukora ibintu abantu bakabona ko bishoboye banabikunze nyine witubona isoko baguhamagara ari benshi noneho wageze mu muturanyi gute nagiye mu muturanyi mvuye muri Zacu twe turi gukina filime ya Zacu bose Zacu karabitona ari aho ngaho ariko arambagize umugeni abona birahura avuga ko uri umuhanga ndabona nyine na Claude tukajya muri timu yanjye ndavuga wawe kandi noneho numva koko wa mugani nshobora kuba nkora neza ariko ubona biterwa n'iki kuba ari abakobwa ari bo binjira n'abahungu barimo ndetse n'abagabo n'abagore ariko ni igitsina gore ukabona icyo kiri muri ibi bintu bya sinema no kubera iki kuko sometime nibo bantu babitinyuka vuba vuba ikindi abakobwa ni twe bantu dukunda kumenyekana no kurebwa rero iyo ugize amahirwe bigahura noneho nuko ufite impano yona birumvikana cyane kandi natwe dukunda kumvuga cyane turumvuga buriya mutipe ashaka kubwira umuntu ko nshaka gukina filime aka nyine akumva ntabwo abyumvishe neza ariko umukobwa iyo afite look nziza nicyo bisaba nacyo kirarebwa ego baba cyane koko birarebwa uburanga iyo ufite uburanga ikindi wagerayo akabona uzi kwagitinga birakunda baciye umugani ngo ngo ubwiza bw'umukobwa bumujyana ibwami ubwenge bwe nibwo bumutinza iyo bageze bakabona nyine nta kintu utanga barakubwira ati rero wigende rwose noneho waba ufite uburanga ufite n'ubwenge baguhereza script ukayifata vuba utabagoranye bakubwira ngo akitinga gutyo bakabona urabishoboye uhita ugenda nawe utazi uburyo uri kugenda mu gihe cyose umaze muri sinema hari icyakugoye nta kintu cyangoye wiyumva gute nk'umwana w'umukobwa urimo icya mbere numva ko nshoboye icya kabiri numva ko ari byiza ko njye nihereho narabitinyaga hari n'abakobwa bagenzi banjye kano kanya bitinya kandi bafite impano ariko bakaba bafite impamvu nyine bagenderaho bumva ko batagenda mu bintu bya sinema cyangwa se na famiye yabo ikabibabuza birashoboka cyane ariko njyewe ikintu cya mbere kimpa imbaraga ni uko nabashije gutinyuka
ikindi nkaba mbona abantu bambwiye ngo urabishoboye ikindi nkaba mbona binyinjiriza yego ubitekerezaho cyangwa ubisobanura gute hari bamwe batinya no kuba bijyamo bavuga ati kwinjira mu bintu bya sinema uri n'umukobwa ntago byoroshye n'urugendo bisaba n'ibindi byinshi cyane hakavugwamo na ruswa we bindi bivugaho iki ruswa yo nago nayihakana ijana ku ijana ariko nge sinanayemeje na kujana ko ntayo banyatse niba ruko natangiriye ku mukobwa nako mpise ruswa ishingiye ku gitsina asiya nakine ari kunyaka nago bari kunyaka ruswa ishingiye ku gitsina ariko harabimbwira abagenzi banjye b'abakobwa kambwira ati nyambo wamfashije ukanshya muri filime kuna ganire na runaka kabambwira ngo nzabanze nge kumusura ariko nyine nago byagakwiye kuko impamvu nyembuga ko bitagakwiye imano yawe yawe ubwabo ni ibateza imbere yego so bagashingira rero ku mano ufite bakavuga ngo reka dukoreshe imano imuteza imbere natwe dutera imbere ariko iyo nyine ushingiye kuri ibyo bintu ejo ubona n'undi ubiguha wa mwana akaba uramutaye na kintu umufashije nta umufashije kugera nanabwira abakobwa ntago imano yawe izajya hanze kubera ko wabanje kuryamana n'umugabo runaka Imano yawe izajyanze kubera ko ushoboye uyifite ishobora kudaca kwa runaka wifuza ariko igaca handi hano yego none ugeze he wewe ukora mu buryo bwawe utegura filime zawe kuzandika kuzikina ibindi byo rugendo rugeze he rugendo rugeze ku rwego njyewe nifuzaga mu myaka ishize navuzaga ngo bigeze ahantu heza nubwo nyine wifuza kugera ha iyo hageze uto wifuza kugera handi ariko kano kanya ngeze heza pe urumva mfite filime yanjye cino yanjye filime igisha abantu bakabikunda bagafashwa bikamana motivation kubikomeza yigisha biki ni filime yitwa The Message yigisha ku buzima bubera hano mu isi uburyo wabwitwaramo urugero wenda ejo ndi twakoze filime yigisha kubabarira njyewe nari mfite musaza wanjye twa mama wacu yapfuye tukiri batoya yicwa n'abantu b'abaturanyi bacu bari abacu ariko abo babishe nabo bitabye imana none musaza wanjye we yashakaga kubihora umwana uwo ngo wishe babyeyi banjye so ikintu twigishagaho rero twigishaga ko icyanago arigatozi ikindi kandi nubundi se ni wamugira nabi ntago wamugiye wari bugaruke ahubwo urabubujije roho yiwe amahoro beta rero ko mwababarirana ahubwo wowe ukabohoka mu mutima wawe nka sinema filime imaze kugeza kuki sinema yamaze yamfashije kumenyana n'abantu batandukanye sinema yamfashije kugera ku nzozi zanjye zimwe nifuzaga kugeraho yamfashije no kuba boss umunango ufite boss nahoraga nifuza nyine ko ntaba nafite umuntu nyine ubwira ngo nyambo kugira ngo amumushahara twarwanye nyine ku buryo nanjye noneho mba mfite akazi mvuga ngo nta muntu turi gushwana kandi akazi katamfata nyine mu minsi yawe igihe ku buryo nambura umuryango wanjye igihe inshuti zanjye uramutse uretse filime wakora iki ubwo nundi nakora n'ibijyanye nawe bwo nakandika filime nyamba wigeze kuvuga ko wafatanye umusore mukundana umufatana n'undi mukobwa ubu bihagaze bite byararangiye ari mu buzima bwe nanjye ni mu buzima bwanjye n'umukobwa ari mu buzima bwiwe byari byose cyangwa we warategeka esha ntago watebye kwirankura ubwo se utebeje bikazakubaho ntago natebyaga byambayeho ariko narababariye umukobwa ari mu buzima bwe yarashatse ni tipe nawe ari gushakisha amafaranga urateganya ubukwe ryari yego baba nimbona umugabo ufite gahunda yo gukora ubwo ego nicyo wabwira abafana bawe mu ijambo rimwe ni uko mbakunda urabateganyiriza iki gukomeza kubahereza ibintu byinshi kandi byiza mu buzima ukunda iki mama wanjye niki cyakugoye mu buzima ni ukuba ntari kumwe na mama wanjye nyine ubuzima bwaradutandukanyije imibereho ariko ariho yego nyamba warakoze cyane murakoze